인제니 에린다. 이런 얘기입니다. 수고는 지역과 무관과 관계로 관계했대. 오고니네 나우즈와 이구테 아바로 오방가 마마마마 구르자 구머리 부자 구샤 이어 미치로 노선이는 구이치 왕부세 왕부세 ndashaka kujya kwa muhora cyeye nkamusaba imbabazi hanyuma ubundi nkaza nkicara gatuzo cyakuri kuvuze ni umutwaro nikoreye dore urandemereye niwe umutwaro nsigara kuri kwimana izo mbaraga urazikeneye umugore yayobora umugore yakubaka umugore yacuruza katari inyonga igihugu niyo mpamvu nk'abanyarwanda dukwiye gushyira hamwe twese tukarwanya ihohoterwa rikorerwa umunyarwandakazi ubundi urume uri igiti uri inyamaswa uri iki mbabare ataragira ikintu akoza mu kanwa to acaha akabanza kujya gusuhuza ayo matungo ye uriya rero ni byiza kwigisha umwana kwihangira imirimo ndetse no kwizigamira ni ukuri narabibonye ubwo uzi yuko tesire iyo mbuze amafaranga nguriza uravugisha ukuri ese ubundi ku ishuri bimeze bite ubwo urambaza akanyana se cyane urahari tukimutekerezaho ni nyamugenda mu b'imbere reka reka ngo iki yasubiye ku murongo atya atya uzi ko aherutse kunzana do umwanya waka aka kane mu bana bangaheze mbaza 30 naba ngo 30 na batanu ndakubwiye ngo umwana agiye ku murongo neza ndashimira imana pe amena n'ukuri buri uzi yuko mu minsi iri imbere azakuzanira uwaka uwa mbere ni wo muhigo afite yarambwiye ati mama yaba habagaho uwa mbere imbere y'uwa mbere uwo niwe nakuzanira ndanezerewe ukuri nshimye imana kwa se mwaga tumeze neza pe nyagasana agira neza se mwiriwe mwiriwe neza ese noneho ko mwa mbonye ntimwirukanke cyangwa ngo muhungabane mwongeye kwirirwa mupakanye mwiriwe mugore mwiza mwiriwe neza mwiriwe namwe muraho se ni ibiki byakugiyeho ese wagira ngo sinaye ndi gukura imirayi hariya mu gikoni hoye wawirindanye nkunda kundeberera cyokoze imana ihabwe icyubahiro ndumiwe ese ni se mwaga narinzi niwe rwose yewe ubu none haraza mukicara ntakiguha yakira y'inkoni ibyo byajyanye n'iki byihorere ubu se aricara tuza muricara mukaganira gutya mugaseka ariko se wa mubyeyi wagira ngo nigeze mbona umunezero umugore wanjye afite umunezero unganutya erega nanjye ntabwo yari nge yewe ubundi nari nzi ko umunezero uba kuri biriya byomanzi byo mu kabari byarashinyikaga nkavuga nti muneze uranga ariko uzi ko buriya byangaga ku mapamo ni mbanze byishyure amafaranga ngo mbibereyemo ubundi bigashinyika nanjye nkajya aho ngaho nkavugana abagore bara imana igirane semwa ni wowe maze rero reka ngaho nimuhe muganira hanyuma nurangize umuherekeze nanjye reka ndebe turi mu mba ngufasha mu rugo nukuri urakoze umva abatagufite bakwifuza muri iyi minsi mugabo wanjye ni semwaga nagira ngo nkubwire ngo jyewe ubwanjye
nzajya gutanga ituro ry'ishimwe. Umva, semwaga arahindutse ku buryo mureba nkagira ngo si uwanjye. Avuga se uyu mugabo ni uwanjye, nkabanza kubitekereza. Ariko kandi byose ndabikesha isange wa stop center. Kira kigo cyaragiye kiraturema. Kwa semwaga kiraturema. Kitugira ibyaremwe bishya. Ariko narakubwiye ukagira ngo uyu mugabo hari byinshi yaciyemo kugira ngo ahinduke. Nukuri. Kandi rwose mama Tesi, nawe nukuri ndagushimira. Watubaye hafi, wabanye natwe mu bihe byari bikomeye. None da, dutahukanye intsinzi. Nari Imana icyubahiro ariko. Cyubahiro ni iki? Ibihe bidashira. Ongera ngo ubihe. Haleluya. Ibihe bidashira. Ibihe bidashira. Nukuri ku Imana. Hano iwe cyangwa? Imana yagize neza cyane. Umva. Uzi ko nyantekereza kiriya kigo. Ni ikigo cyangwa ni Imana ya kabiri? Iriya ikigo kiragenda kikagufata kigahindura inyuma kigahindura n'imbere. Iriya ni Imana ya kabiri, Imana yaduhaye kugera ubwaza ngo hehe akora. Ibi ni ibyo ubonye se ni wowe? Ibi ni ibyo ubonye? Hari ibyahishwe ngo byagize gute? Hari ibyahishwe ariko nibihishurwe. Muzavuga muti ntibishoboka. Ni ukuri ku Imana. Komana ndagushimye, ndagushimye kubw'uru rugo mbonye ko ntaruhiye ubusa. Ni ukuri ku Imana. Ntakure cyane habaho Imana itakura umuntu. Wa mugani yahakuye se mwaka. Ariko nanjye arahabuye. Uyaseka ongera ngo useke. Uzi ko njya nireba sinimenye, sinimenyere. Ariko natabyabanje kuntonda. Uricara ngo niko zubakwa. Nta niso. Ko byari byarabaye kire mu gitondo saa sita nimugoroba. Narefashe nk'ahari umuti muganga yanyandikiye. Abibamo kandi bugacya bukira nyine ngapfira mu mana. Ndagushimye mana, ndagushimye kubw'uru rugo kubona se mwagagera hindukira akaza agasaba imbabazi gutya. Nukuri ku Imana. Nabandi bagabo babirebere nukuri kuko hari ingo nyinshi zipfapfanye kubera kutumvikana. Nukuri mana ndagushimye. Sha nanjye nzaba umuhamya wabyo. Neza karibu. Mama wanjye ndagukunda kubera byinshi unkorera. Ongera inama nziza cyane. Wow. Barire bebe ndagukunda. Mama. Uyi karibu neza. Wirutse. Niriwe neza wowe. Andere sabanye ndagumvuye gutaga indirimbo kuri radio. Byagenze bite? Ntabwo bakugoye? Ntabwo bangoye. Gusa nyine icyatumye ninda nyine yategereje umuntu ushinzwe kwakira content bituma ninda. Gusa nyine akihagera nahise mwibwira ndamusuhuza ahita ndamubwira ngo nzaniye indirimbo yanjye. Indirimbo yanjye? Ahita ambwira nomereza copyright yawe. Ntabwo wayibagiwe. Nageze mu cyumba cyawe nsanga ku gitanda. Ngerageje telefone yawe irananira. Mbwira byagenze bite? Nategereje ko umpamagara ndahebe. Oya ntabwo nasize nta kibazo. Natwaye disikaneti nta kibazo. Mana ishimwe. Nagezeho nyine ahita ambwira ngo oke noneho ngo amafurashi yawe numve indirimbo. Ndayimuhereza kuko ubwagwe bwagishe. Nuko. Oya mani mbaza niba yanga. Ndagije ndashyiramo. Banashyize ashize nk'amasogo na ngahe papa atangiye kubyina. Wow. Ndavuga ati kabisa indirimbo yanjye ashobora kuba ayikunze. Arangije ahita asoza ahita ambwira ati indirimbo yawe ni nziza. Ndavuga ati mana ushimwe ubwo nyine se niruhutse. Ahubwo mbaza ngo ikindi yabwiye nyuma. Arabatagutereze. Mama. Niyo yane turabizi uko wanyigishije. Byagenze bite? Yahise ambwira ngo ndashaka ko uzagaruka tukaganira ko uzatwandikira indirimbo izo eshatu. Utagira ngo ni ubuntu. Ako se byumbwira nibyo cyangwa umurambeshye? Ineza nukanyinireho wibuke ko ndimo. Ntabwo ukinira mama. Ahubwo mbaza ngo yahise agera gute? Bazananyishyura. Wow. Ngiye kubona amafaranga. Urayitinze rero karabaye. Mba ndayitinze na ndirimbo ugomba kunkorera hit. Izindi zizaza mfite audience n'indi byatara. Kuraje mwana wanjye, kuraje. Ndishimye cyane. Byose bikesha wowe. Ngwino mbanze nkwakire. Akira kano kajye. Urakoze mama. Kanshyira hano gitari.
yariguye. Yuko ibintu mbwiye nibyo cyangwa ndimo ndarota? Nibyo mama. Turanshutse rero. Reka nkukara, ngutamike. Niyo mpamvu nashaka kugutamika. Naho ubundi se ariko se mwanyweye mwabana mwe. Mama muri mu biki? Ibigori ubusigaje buragira ngo bigende. Nuko muza mwarabaye inzingo. Ubundi twebwe turarya tukanabigaragaza. Ariko muraza kureba intambara iri bubere mu midigi yacu. Y'ibigori n'ikigaye. Muraza kuba mumbwira. Ariko ntabirabireza. Nshinjwa kumvikana n'ikindi kikakirusha imbaraga gisohoke nyine nta kundi ndetse niba ndabumvikanye twerera wa mugana w'abazi Ariko ibigori n'ibigage twavaga munsi muraza kureba ikirwana n'ikindi ngiye kamwibaza ikibazo ubwo gisohoka mu mubiri ntikiri butubaze impamvu twari hohoteye tukinjiza n'ibyo bitabanza Ariko uyu mwana mureke rero mubwire Buriya hari isi imwe hakaba n'indi isi imwe mutazi Buriya hariya narindi ni mu yindi isi Hariya rero ni ahantu ujye ubishaka cyangwa se utabishaka kandi mukaba mugomba kubana uko byagenda kose Ubwo rero wa mugani wanyu sinzi buriya hariya ugezeyo Umba waba ubishaka waba utabishaka amategeko n'amabwiriza birakurikizwa ubwo rero n'ibi nabyo nibigerayo bikanga kumubikona ubwo nyine ikintu kinini imbaraga gishaka giseserera Ikirushi kini imbaraga kiragira gute Ni mnya Ayo wenda fuye Kanya Ongera parime yine ndirimbo twumva Nawe Ngira ngo bagutumye indirimbo Ese turakomeza duseka gusa Kwa jana wa mutima ganga yakwandikiye Yego man I'm going to go to the house. Ariko mureke mbabwire. Turahera hera. Ndababwiza ukuri. Uyu mwana yakoze umuti. Uyu mwana wahimbye indirimbo. Iyi ndirimbo izarya hita. Papa Kanya. Nawe utamenye hita. Hanyu mbere uyu mwana. Ariko ari mugira ngo hari ndashaje. Umurareho mukaba umutse mwagaburiye yarashaje yarashangutse. Yendi fresh. Oti ni fresh ndi. Fresh mayindi sha. Mayindi sha. Fresh mayindi sha nange sha. Uruhare mu kuba ku Rwanda. Umakaza mucho b'abanyarwanda kwiyubaka. Sira mwe twese tukarwanya ihohoterwa